Amakuru nshuti zanjye, ntabwo duherukanye. Narabwiye uko mbonye akanya gato, niyo yaba ari iminota 2 cyangwa 3, nzajya nza mbaha akantu k'ingenzi ubundi nigendere, sibyo? Ariko nongera kugusaba, kora subscribe, sibyo? Sharinga, ukore na subscribe aho ngaho, urabonyeretse yuko turi kumwe nimba mutarahindutse. Umva rero, kuri basaza bacu hari akantu ngira ngo mbabwire. Maze iminsi, haciyeho igihe mbyibaza, nibwo navuze: ariko ibi bintu biti, ese abantu ni uko babikora batabizi? Ese ni uko wenda nta makuru bafite? Cyangwa babikora babizi ariko bakavuga ngo tureka tubikore, ikizaba kizabe, Basaza bacu, ibi bintu muri gukoresha bigiye mva biraje bibagereho ingaruka, bibice hamwe n'ubuvuzi kuri mwebwe buzaba ikibazo. Ntabwo ari ukubatera ubwoba, ariko nimba uyu muti utarawandikiwe na muganga, inama nakugira ni uko warekera aho kuwukoresha, sibyo? Hari nakoze muri za farumasi, nkora no kwa muganga, noneho ukajya uhura n'umuntu akaza akakubwira ibimenyetso hasi, bamupima ugasanga nta kintu nta kintu mbese, nta gitera iyo ndwara ye yakabaye afite muri we. Ukabona abagabo benshi barimo barataka umutwe, barimo barataka gucibwamo, aravuga ngo umutima wanjye ntukora neza, arabwira sinkibona ibitotsi. Noneho nibwo bwa mbere muri iyi myaka nari numvishe umugabo urwara ikirungurirano. Kuri reka mbabwize ukuri, inshuti zanjye, aho nakuriye, aho nabereye, nimba nko mu bagabo 10 wenda umwe yari butake nk'ikirungurira, ariko kuri ubu kimwe mu bimenyetso bigarukamo buri munsi, mugaye ikirungurira, ikirungurira. Inshuti zanjye, ikirungurira murimo muragiterwa n'iki? Noneho nza kuza gushirika ubute, mbaza bamwe, ndababwira: se waba waragiye ukoresha uyu muti? Waba waragiye ukoresha uyu muti? Guess what? Abenshi barambwiye ngo yego. Uwo muti nta wundi mbabwira, ni Viagra. Viagra ni uyu muti abagabo, abasore bakunze gukoresha kugira ngo ubongerere ubushake. Ubwo murabyumva ibyo ndi kuvuga, abakuru. Iki ntabwo ari ikiganiro kigenewe abana. Uyu muti ubundi ujya kuvumburwa ni ahagana mu mwaka w'98, sibyo? Ni ukuvuga ngo abashakashatsi mu by'ubuzima bapimaga umuti wo kuvura umuvuduko w'amaraso n'ububabare bwo mu gatuza, noneho baza kuza gusanga uwo muti unatera ubushake. Byumvikane neza, ntabwo ubundi ari umuti waje gukemura kino kibazo mwebwe murimo gukemura mwifashishije uyu muti. Noneho ikindi, ubushakashatsi bugaragaza ko abagabo n'abasore bakoresha Viagra batayikeneye ari bo benshi, kandi binabagiraho ingaruka zikomeye. Hari abayikeneye kubera ibyo bibazo n'ubundi uyu muti wari waziye, hari n'abayikoresha kubera ko bahuye n'icyo kibazo. Normal, mu bundi icyo kibazo ukigira kubera ko hari ubundi burwayi ufite mu mubiri bugatuma ushobora kugira icyo kibazo. None aho kugira ngo ujye kwivuza ubwo burwayi buvemo, wowe ukanyura iya bugufi, shortcut, ugahita ujya kwishakira Viagra, kandi mu by'ukuri ikiri gutuma ubura ubushake ntabwo aricyo uri gukoraho. Sinzi aho ngaho nimba mbisobanuye neza. Ubushake bubura kubera ko hari ikibazo runaka ufite mu mubiri cyakabaye gikemurwa n'undi muti, wowe ukanyura iya bugufi ugahita ujya kwigurira ka Viagra. Reka nkubwire rero, nk'uko nari maze kubivuga, utabyumvise neza subiza inyuma utangire wumve bimwe mu bintu nagiye mvuga, nagiye mpora nabyo muri iyi minsi. Abantu bavuga ngo ndwaye ibi, ndwaye ibi, ndwaye ibi, wagera ugasanga ni ibimenyetso byose bihura n'umuntu ukoresha uyu muti, sibyo? Ni ukuvuga ngo umuntu ukoresha Viagra, dose iyo ari yo yose ashobora, harimo n'utabigira, ariko uyu ashobora kurwara umutwe, kurwara umutima, gucibwamo, kurwara umugongo, kubura ibitotsi, ikirungurira n'ibindi. Noneho agahebuzo rero, icyandangije muri ibi, Viagra ishobora gutera ubugumba no kubura ubushake burundu. Bisubiremo: Viagra ishobora gutera ubugumba no kubura ubushake burundu. Ukabona umuntu. Ari muri siporo cyangwa ari mu yindi mirimo isanzwe, yituye hasi, umutima uramufasha. Ukibaze: uyu muntu yari muzima tumuzi, bigenze bite? Kumbi hari akantu runaka ajya afata. Bavandimwe, nimba wikunda, iki kintu mbere yo kugikoresha jya kwa muganga, nibakikwandikira igikoresha. Ariko nimba batarakikwandikiye, ushatse wabireka. Ibyo uri gushaka bishobora kuba bizoroshye, ibyo ugiye kwitera bikomeye, kuko ndakumenyesha ko nimba ubushake utabufite, hari impamvu runaka mu mubiri wawe itera ubwo bushake kubura. Jya kwa muganga, abaganga barahari, ino mu Rwanda barahari, baruzuye. Jya kwa muganga wivuze, nibaguha uruhushya ubundi ubikoreshe. Ujya muri farumasi bakabiguha, kuko farumasi iracuruza, barishakira amafaranga, baracuruza, sibyo? Ariko wowe ingaruka zikubaho n'ikimenyimenyi, ntiwajya kwa muganga ngo uvuye ngo ngiye ngo ni umuhe umuti wawe. Hoya, barabanza bagasuzuma, bakareba. Ariko farumasi yo ni botike y'imiti, baracuruza. Uzagenda uwugure, bazawuguha, ugende uwunywe. Harimo n'utamenya uko abinywa, akanywa dose irenze iyo yakabaye anywa, akanywa ingano y'imiti irenze iyo yakabaye anywa, mu kanya umutima ukabura mwegetse. Bavandimwe, inshuti zanjye, mumbabarire, uyu muti nimba utarawandikiwe, haguruka ujye kwivuza rwose. Nibasanga ufite ikibazo cyatuma uwukoresha, bazawuguha. Kandi kwivuza, consultation ntabwo ibihenze. N'ubundi ibi ngibi mujya kugura n'ubundi birahenze, wasanga n'iyo consultation iri munsi y'ayo mafaranga. Nimba wikunda rero, gerageza. Nkwibutse, kora subscribe, sharinge, n'ikindi wumva twaganiraho, comment iremewe.